kesayo azaba kesayo kucho azaba kesayo abantu bari kumwe nanjye bafashirijwe hamwe nanjye duhe Yesu amashyi menshi ni muntu mbega ibyishimo mbega umwungeri mwiza uzatugeza aya mahoro mbega ibirori bizaberayo Imana ishimwe mwantiza amaboko yanyu tukayerekeza aho Holy Nation bicaye tukabasabira umugisha Mani wa umugisha mwinshi cyane kandi zatugeza aya mahoro ngo dufite umwungeri mwiza udukunda uzi uko bibiliya imuvuga iravuga ngo uwo ntaragirira ibihembo uwo ngo ni umwungeri uzi intama n'amajwi yazo ngo kandi nazo zumva ijwi rye ngo iyo azihamagaye ziritaba maze iyo zimuhamagaye aritaba twebwe password turayizi iyo dukubise gutya itavuga ati ndabumva abana ba rero ibyishimo dutewe n'ishema ryo kuzabana n'umwami ni byinshi ariko Imana ishimwe